Ikaze kuri Ivy Scholars TV Rwanda. Nkuko mubimenyereye ni amakuru ya UR updates abagezweho. Uyu munsi rero nkambazaniye itangazo rya Kaminuza Nkuru y'u Rwanda yashyize hanze kuri uyu tariki wa 10 z'ukwa 8 2025. Kaminuza y'u Rwanda rero nkuko mumaze igihe kinini mutegereje abantu mwakoze application muvuga ati se ubundi result zacu zizaza ryari ko RP bagiye kwiga twe tuzajyayo ryari. Ibyo byose rero University of Rwanda iraje ibishyira akadomo kugira ngo ibahumurize ibabwire ko nayo ibizi kandi ibareberera ibifuriza ibyiza. So ishyize hanze itangazo rero izi saa 5 z'ijoro, nanjye nkaba ndi kodinze iri joro rwose ikirishyira hanze kugira ngo abakunzi bacu mutajya mucikanwa cyangwa se muzasigare inyuma kubera mwabuze amakuru. Rero tuba tuhababereye, niyo mpamvu nka Ivy Scholars mufashe uyu mwanya ngo nshimira abantu mwamaze gukora subscribe, ariko nawe niba uri mushya kandi ukaba wadutera imbaraga ndakwibutsa gukora subscribe ukanda kunzogera kugira ngo amakuru yose azajya asohoka uzajye uyabonera ku gihe, and then hanyuma ukore like and share na comment, hanyuma tubwire icyo twahindura cyangwa se uburyo twazajya dukorana. Abifuza kujya muri groupe namwe muraza kunyandikira WhatsApp groupe kuri nimero muri kubona aho ngaho, hanyuma muraza kujoininga. Reka twihutira dusome iri tangazo rya University of Rwanda ishyize hanze tudatinze. Rero reka twihute tujye kuri iri tangazo risohowe na Kaminuza Nkuru y'u Rwanda. Nkuko mubibona ku rukuta rwa X rwa University of Rwanda yanditse update for applicants undergraduate admissions. Batangiye bavuga ngo the University of Rwanda appreciate all applicants for their patience. University of Rwanda cyangwa se Kaminuza Nkuru y'u Rwanda yishime cyangwa se irashimira abantu mwese mwakoze application kubwo gutegereza cyangwa se kubwo kwihangana. We are pleased to inform you that the announcement for admission into undergraduate programs will be released on 2022 August 2025. So Kaminuza Nkuru y'u Rwanda rero iravuze ati twishimiye kubamenyesha cyangwa kubatangariza yuko kubahamagara cyangwa se itangazo ribahamagarira kwiga